Cy'ubururu cyambaye agakariso k'umweru. Hano ninde uri kutwumva? Ninde uri kutwumva? Aba bantu nibiye abantu wareba ahantu bari. Ninde watwumva? Uyu munsi nyine ni uwawe. Nizere ko iya kariso y'ingwe atariyo wazanye hano hantu. Uyu munsi nambaye ikariso y'ingwe. Aba ari rwose. Uyu munsi unshimisha, uyu munsi unshimisha, uyu munsi unshimisha, dore nemeye kwigaragaza, nemeye kwiyerekana. Abo bazi ngo mfite umugore, ubu naratikuye. Abantu bajya gushakana bamaze gutikurana nk'inshuro 400. Nyine turabikora uyu munsi. Uno munsi turabikora. Rwose pe, igitanda tugikonyore rwose, ubundi umva nanikumburiye. Ntabwo wirirwa muri za ndaya zawe. Ngo iki? Ntabwo wirirwa muri za ndaya. Reka tujye mu nakubuze nawe wanompesheje, uranompeshe gaburana n'cya kindi cy'uruhara, ntabwo nzi ukuntu byajyayo.